etm umuntu agereranyije mu kinyarwanda yavuga ko ari icyuma kibara amafaranga cyikoresheje twabyita nka mubazi mubazi ya mbere yagaragaye muri leta zunze ubumwe za amerika mu mujyi wa new york hari mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu n'icyenda ariko ikaba yarabashije gukoreshwa cyane mu myaka makumyabiri ishize aho iyi mubazi imariye kwamamara yagiye igira amazina menshi nka bankingi mashini kashi puwenti cyangwa se manimashini gusa iryabashije kwamamara cyane ni iri dukoresha ubu rya etiyemu mubazi ikoranye ubuhanga buhanitse bwo kumenya umwirondoro w'umuntu umubare ntarengwa w'amafaranga yemerewe ndetse ikamufasha kwihereza mu mutungo we bwite dore uko iyi mubazi ikora ikintu cya mbere mu bazikora iyo ukimara gushyiramo ikarita yawe ni ukumenya umwirondoro wawe ibi bikorwa na mudasobwa iba irimo imbere aho umukiriya atabasha kubona igikurikiyeho ni ukumenya umubare w'ibanga ariko mudasobwa ibanza kumenya neza niba ikarita washyizemo koko ari ikarita y'ukuri hagakurikiraho kuyihuza n'imibare y'ibanga washyizemo kugira ngo irebe niba ijyanye neza n'ikarita wayihaye ibi bikorwa mu gihe gito cyane cyane mbese ni nko guhumbya iyo imyirondoro yawe yose si ihuye n'umubare w'ibanga mubazi ihita iguhuza n'abanki yawe ikaba ko, mwazi, ari yo yemeza ko ibyo wasabye byakorwa mubazi igizwe n'ibice byinshi bitandukanye ariko aha ngaha tugiye kubanyuriramo bimwe muri ibyo bice by'ingenzi twahera ku mitamenwa mubazi igizwe n'imitamenwa mito mito ariko buri wose uba ufite umubare w'inoti ziwurimo ndetse n'agaciro kazo nk'urugero umutamenwa ubitsemo inoti za bitanu si urimo iza bibiri cyangwa se si uwubitse iz'igihumbi n'iza magana atanu aha mu gushyiramo amafaranga hari umutamenwa umwe uba ugomba gusigara nta noti zirimo utegereje ko hari abaza kubitsa bakoresheje mubazi gusa iyo ubikije amafaranga yawe ntabwo mubazi iyabara kuko akenshi aba ari mu ibahasha ibahasha yawe ijya ku ruhande mu mutamenwa wayo nyuma bakaza kuyifata bagakuramo amafaranga bakayabika bakurikije ibyo wanditse kuri ya bahasha gusa hari mubazi zo mu rwego rwo hejuru uzakira inoti umuntu abitse zikamenya niba atari impimbano ndetse zikazibika ku buryo iyo izo bashyizemo zishize ibishobora gukora ku zo babikije mu kubara amafaranga mubazi igenda ikurura inoti imwe imwe iyirambika ahantu hamwe ibi birinda kuba yaza gutanga inoti nyinshi cyangwa se nkeya iyi mashini ntijya yibeshya na gato kuko inoti imwe iyizunguza inshuro nyinshi iyicisha ahantu hafite umubyimba w'inoti imwe gusa hagiyemo iya kabiri bigerekeranye ntiyahita n'ibigerageje mubazi ihitinaga ku ruhande igakomeza akazi kayo ikaguha amafaranga wifuza ndetse ikaguha n'inyemezabwishyu bibaye ngombwa hari kandi n'igice twakwita interiviyu banki ejenti mubazi ifite uburyo butandukanye yereka abakiriya ko serivisi bayikeneyeho idashoboka harimo n'ibyemezo bimwe na bimwe igenda yifatira y’ubwayo mubazi ifite uburyo bwo kwicungira umutekano buhanitse cyane kuko ntushobora kuyiba ugerageje kumena imitamenwa ntacyo amafaranga yakumarira kuko buri mutamenwa uba ufite wino unyanyagiza ku noti zose ntayisigaye igihe cyose wikanze wawumena mubazi kandi yigiramo gps ku buryo uramutse uyiteruye ukayijyana kuguhiga byaba byoroshye cyane kwiba nanone kandi uhereye ahatangirwa amafaranga nabyo ntibyoroshye kuko buri mubazi iba ifite kamera ireba abayikoresheje bose niyo mpamvu bibujijwe cyane kujya gushaka amafaranga kuri mubazi wambaye kasike cyangwa se masike mubazi yaje ari igisubizo ku bibazo byinshi amafaranga yagendaga ahura nabyo tutibagiwe na ba nyirayo yahaye umutekano usesuye abayikoresha ibarinda kugendana amafaranga yashoboraga kwibwa bya hato na hato ndetse yemwe n'ubuzima bwa nyirayo bukaba bwahasinzikarira mubazi kandi yorohereje abantu kubitsa amafaranga yabo igihe cyose amasaha makumyabiri n'ane kuri makumyabiri n'ane ndetse no kuba wabikuza amafaranga nk’uyafite mu mufuka we